bize yol maçı. Senle beni de hata batırıp seni almakları başı kim artı ona? Ngo ibi kini gikorwa cy'urukundo. Yo harabakwiza butumwa baza kutubwiriza ngiye no buryo bwo kugira ngo mbashe gutanga ubuhamya muri make no kugira ngo tubashe kwinjira mu gikorwa nyirize. Amen. Kompromi nta bintu umutweze tubikora umwuka w'Imana. Amen. Cyangwa kuba n'ukubaka. Nta gukabya, nta kongera, nta kugira gute. Ni ukuvuga ngo ahangaha iyi gikongo igikongo ya assemble niba nibeshye igomba kuba ari ya kane kuva mwene data yahakorera umurimo w'Imana akaba ari umushumba w'itorero Evarist. Iya mbere twaragerageje wapi, iya kabiri turagerageza baragwa barakira, iya gatatu turagerageza reka da wajya kubona ukubona basigariyeho batigaye babiri data babiri nabashiki bacu umwe cyangwa se mbese bagiye bameze gutya, bamwe bagiye mu bice, abandi bagiye mu ngisho z'ibinyoma, abandi bigiriye mu isi, abandi ugasanga basa nabo batize. Ni ukuri ngo gikongoro ni ukuvuga ngo yari yaratuvuye ku mutima nk'abantu, ariko ijambo ry'Imana ni ry'ukuri, aho imbuto yatewe niyo byagenda gute iyo mbuto izawe. Umwami uzaratubwira ati imbuto ishobora guterwa nka kakara byo wajya tubwira ikaba yamabuye ikaza mukayisukaho kari hasi kakomeza kakiyaranja kakagenda mukongera mugasukaho ibintu n'amakamyo n'amabuye n'ibiki kakongera mu kabuto kakongera kagatinda kakazongera kakazihinguka ongera ngo muri abo ngabo ababwiriza butumwa noneho bo kurangiza byose bari bafite harimo abajya gutya bakabanza kujya kuryama ngo berekwe ibyo babwiriza, abandi ubwo bararyama banyoye umugi bagiye gute bavuze ngo Imana yo kurota ari bike muri umugi twabahaga Imana rugero none ubwo tukababwiye se kuki munywa utwumvize ngo munywa urumugi koko murarumva abasaza b'itorero umwe nyirizina umuntu mbese uhagaze kuri icyo kintu ati bene da mu ijambo ry'Imana ushaka gucurika abantu noneho ngo iyo ijambo ry'Imana rivuga iyo umutima utagucira urubanza turahirwa umwera, none mwebwe muri bato mucira umugara w'Imana urubanza kandi ubwo rumogi ntacyo rukwiye ibyo ngibyo ubundi inzoga ntabwo bicira urubanza ntabwo kubagane nawe mubita yitanditse kandi n'ibyanditse ngo ibyo byose noneho Evariste uyu aza kuza aje ku kazi inaha agashakisha aho bene data bari asanga ibintu bamanuye bande ibintu byarazanye baragerageza wapfa bagaterana rimwe na rimwe batandu ko babona ibintu nk'ibyo wapfa none barakomeza aratera agerageza baragerageza ubu bari barubatse epfiriya mu gishanga nyirango Tereza yavunikiye umugongo tutuzamuka umusozi, niyo mpamvu baje hano mu mujyi hegereye umujyi. Noneho rero ubwo buri kuvuga ngo mwene data tumuca intege nta gikongoro muzayishobora tujya guterana baraterana buhoro baraterana buhoro baraterana buhoro mwene data wo muri bari ibyo batewe urabizi ugomba kutiyobora ugomba gufata kandi yavuye i Kigali ari inama ntabwo twari kubyemera vuba kuva i Kigali noneho byaba ari urumogi rurenze ntabwo twagombaga kubyemera nuko ndetse umuhamya ni narisisi niba arabyibuka kugira ngo tuza kuganira nabo bari kumwe niba kuko bemera umuntu waturutse i Kigali ari intama emeje tujye n'akazi kayo nuko buhoro ducungana buhoro aritanga niwe wenyine wari ufite akazi murabyumva niwe wenyine wari ufite akazi kagerageje urusengero hari epfo rono bene data bananiwe kuza kubasura barongera barimuka bashakisha uburyo bakubaka hano ni nanjye ubwo ni bwa mbere mbageze nabuze kuvugana ariko ndagiraho nazi bizagera ibidiriki rwose ngerezi ko no hasi nta sima irimo
Kuko iyo tugeze hano buri wese atahana icyifuzo akagishyira imbere y'Imana cyangwa se akanagira icyo atanga ari bene data bagiye hariya muramuzi kwa Frere nani wo kumugina ariko hari bene data baje arambwira ati ko numva hari ikintu nabafashe arambwira numva kiratumbutse noneho rero turamuhamagara ndamubaza ati okay ni muri ubwo buryo ndashaka kwagura urusengero nta masima azaza nyuma naye asaba kwa masima ariko ndashaka kwagura urusengero ibyo ngibyo biragenda bikorwa bitewe n'iki abantu bahageze none rero ariko icyo nshaka ni uko Imana ifite inzira nyinshi mugiye ngo turashaka kwakamuramo quelque chose kuko ikintu runaka ntabwo dushaka ahubwo abana b'Imana bayobwa n'umwuka w'Imana genda neza tubona biragiye itororiragaze arihangana bo banabere data bari kumwe baragerageza kugeza none uyu munsi tuje hano ndavuga ngo Imana ishimwe kandi ariko noneho mwene data mugenda mubwiraga nyuma yaho naje kumubwira niba byibuka ubwo ko nabonaga ibyo nibwo bwa mbere mpuye n'ibyo bintu kuko burya Imana yacu ntabwo Imana uyimenyera Imana ihora ikora ibintu kuburyo utayimenyera ubwo nanjye hari ubwo mwigereje Imana hari ubwo nabitekereza hari ubwo nagize gute reba ndamubwira ni noneho frere mwene data mukundwa kabisa kabisa komeza amen amen komeza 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 nuru rero nashaka kuvuga ngo noneho ntabwo ari hano gusa no hirya no hino urundi arabwiriza ikigara hirya no hino ruvuga ngo noneho Imana ihamagara uko ishaka bidata bashobora yo kutubwiza ikigali ngo Imana ishobora kuguhamagara uko munsi ikamutuma uko munsi ugasoza ubutumwa uko munsi kuko byari narabyibutse sanga byari ijambo ry'Imana kuko Imana ntabwo yigisha nk'abantu Imana niyo yikorera ipfa kwitoranyiriza ibikoresho byayo nuko ngo muri makeya dusaba ijambo ry'Imana nziyo gusigira akanya ababwiza ubutumwa ariko kandi icyo nababwiraga muri make cyane ni uko umurimo watangiye hano nta gushidikanya ntabwo ari umurimo w'umuntu ngo ishyaka ry'inzu yawe rirandya abayuda baramubaza bati ubwo ugize utyo batwereka ikimenyetso ki yesu arabasubiza ati nimusenye uru rusengero nanjye nzakubaka muri sitatu nuko abayuda bati uru rusengero ko rwubatswe mu myaka 46 nawe ngo uzakubaka mu minsi itatu ariko urusengero ravugaga ni umubiri we nuko azuwe abigishwa be bibuka ko yabivuze bemera ibyanditswe na rya jambo Yesu yari yaravuze nuko ubwo yari Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika abantu benshi babonye ibimenyetso akora bizera izina rye ariko Yesu yabiringira kuko araza abantu bose yagombaga kubwirwa iby'abantu kuko ubwo yari azi imibare nibyo umuntu wo mu bafarisayo witwaga Nikodemu umutware w'umubayo none reka duse n'abagira Timoteo wa mbere ducuze uburi bwira igice cya gatatu mu rwa 15 kandi mbikwandikiriye kugira ngo nintinda uzamenye ibikwiriye kugezerezwa mu nzu y'Imana ariyo torero ry'Imana ihoraho ari nayo inkingi y'ukuri igushyigikiye hanyuma abayobora igice cya gatatu umurongo wa gatandatu
ariko Kristo akiranuka nk'umwana utwaye inzu yayo iyo nzu yayo ni twe niba dukomeza rwose ubushyitsi bw'amanga n'ibyiringiro twiratana ngo bikomere kugeza ku mperuka amen aha ni ahantu yitiriwe izina ry'Uwiteka aho ahantu twaje kugira ngo noneho tubashe kuhasengera kugira ngo ubwiza bw'Imana bujye bumanukira muri uru rusengero kubera yuko abana b'Imana hari icyo bita isinagogi ya Satani isinagogi ya Satani ni ahantu hasengerwa Imana itazwi ni ahantu hasengerwa Imana y'ikigirwamana ni ahantu hasengerwa ibyubahiro by'Imana ariko itorero ry'Imana urusengero rw'Imana ni ahantu hitiriwe izina ry'Imana ariryo tuvuga Yesu Kristo ryari izina ry'Imana ryari Jehova niyo mpamvu bashobora kuyishyura haleluya yes angahe hitiriwe izina ry'Uwiteka ahiriwe ba bandi baje hano kubera yuko ntabwo bava hano ku busa barava hano bafite imigisha y'Imana kuko ntabwo ushobora kugenda ngo ugende ugere ahantu runaka ngo uhasange umutware umutaramire umutware mubashe kugendana mubashe kugira ibitaramo mubashe kugira gute mwifuge mujye gute nanezerwa azabaha azabagabira buri wese azagenda yishimye yes tugira ngo amatike yanyu yapfuye ubusa amasoro yanyu yapfuye ubusa kutarya mu gitondo icyayi cyawe simbize byapfuye ubusa oya da umenye yuko business ya mbere ubucuruzi bwa mbere inyungu ya mbere ni iki gikorwa turimo yes iyo niyo business ya mbere haleluya iyo mpamvu rero bene da namwe bashiki banjye wavuye muri Kongo wagize gute azabaha ubuhamya namwe mwese uyu munsi wa none uravanamo igihombo cyose wagize kuri iyi minsi uyu munsi wa none uravanamo intege nkeya wagize muri iyi minsi kubera yuko Imana ishima cyane kandi inezerwa cyane amen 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 yuko wubahiriza kandi ukumvira kandi ugakunda gahunda n'ibyo yifuza byose kuri wowe nibyo nibyo igina n'inzu kuko mu by'ukuri ariko muri iyi nzu y'urusengero n'inzu kimwe n'izindi ariko hinduka urusengero kubera yuko izitiriwe izina ry'Uwiteka Amen. Kandi urwo rusengero twasomye hariya ni twebwe ni ukuvuga ngo ni urusengero mu rusengero ni urusengero mu rusengero yes urwo ngo ni urusengero turi ingingo za Kristo urusengero mu rusengero turi umubiri wa Kristo urusengero mu rusengero niyo mpamvu niza hano cyangwa mushiki wanjye kazano cyangwa mwene data kazano ntuzavuye ngo ziriya twavuye mu rusengero rw'abantu n'inyamagabe ku gikongoro twagize gutya mu rusengero rwabo uzareba imbuto atari yakizwa atari yamenye ubutumwa bwiza alo biteze twavuye inyamagabe ntabwo uzi ko bataje urusengero hanyuma si urwo rusengero bite urwo rusengero rwabo urwo rusengero rwabo urwo rusengero rwabo vuga urusengero rwacu yavuga ngo urusengero rwabo guhera ko umurenge aho umushakira nuko rero babatije twababatije barabwiza barabatiza uwo muntu afite ikibazo ahubwo avuga ngo twabatije na mushiki wacu avuga ngo twabatije ariko utafite kwishyurwa aravuga ngo wese wagiye mu mazi wagiye mu mazi buri bangahe babatije bangahe ni ukuvuga ngo umwuka wera muri twebwe ni we wabatije twebwe ni umwuka wera twebwe ni umwuka wera nibyo
nabo uwabatije nawe mugira yakoze wa murima David agwishirwa nabatije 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 ese cyusa n'ingo afite ikibazo na nubwo ari we cyo wenyine hari uwabanze arabaririmba hari itorero harabaruwa twabatije nikaze rero twajya mu mazi cyarimwe icyo gikorwa twa gifigiye twese amen amen The music by the variety of why? To the moment. I tell you what, who said you're going? Who said you're going? Who said you're watching after doing that? We wasted. Arumuisa. Arumuisa. It's in the Jumu chat. Jumba Aveza. Now I take it up with Babi. Yo kumenya hafi ya bose nuko cicika
Amen, amen. Buri mushobana guhamagara ati mutuyaha ndagushaka wiki nzara umushitsi wawe ngira gute buri abakuzi kabaro kubonana ku rutonde abakuzi none no kuwanga none icyo giye none icyo kindi imana yaguhaye iki kuhaye ikwindi bikoresho byanjye amen yes amen imana iguhaye igare izaguha n'amaguru yo kunyonga amen imana iguhaye akanwa izaguha n'ibyo kurya niba imana iguhaye ikintu icyo ari cyo cyose iguha n'ibikoresho byabyo amen amen Amen. Kigera kure cyane kugira ngo ndebe ko imana wowe n'imana yawe yaguhamagaye niba yaraguhamagaye biguha ibikoresho amen amen yes bigenda kure cyane ntagira icyo nkora hari uko mbona yuko wowe n'imana yawe utitaye ku utakitekereza Vianney utakitekereza Kigali utakitekereza umuntu uwo ari we wese hari wowe n'imana yawe yes kuko bimeze uza kubona ikintu azongererwa ntushobora kuguha nta kintu uhereye nawe ntuzamfashe nta kintu uhereye amen amen nubwo ariko mwene data ari muri icyo wari Frank niwe wabaje ati ariho Frank ari inzozi imana yanyeretse hari ibyo nshaka kukubwira none niwe yaretse igice kugira ngo agere mu mudage ngo agere mu mudage Frank mwe murakoze cyane none iyo mana yabiguhaye ntabwo ikenye niyo mana yanjye iguha itike amen tugomba kuvana escrocori yose ubujura bwose mu butumwa bwiza ibyo twarabihaze mu madini umuntu akaza agahanura akihanuza kugira ngo akuvome akwibe aje baratwibye cyane bagiye mu nzira z'umwuka zo guhanura no kugira gute nabandi bakabona abagore banyuze nyihunda kutanga urwo rugero ngenda kibuka muri kristo gihe tuvuye gipatikoti murakamureba yasanga umukobwa ari mwiza amushimye akamugira uruhande agatitira akavuga mu ndimi ati imana yaguhaye this way njye ntabwo nabyumva nubwo nanjye nari nyirije ntabwo imana yajya kuvuga ngo this way ushahuwe ntege nawe imbendaga numva nubwo wacyabirimo akamutwara kubyarira ngo ariko simukunze nuko imana yabivuze ariko simukunze ariko ijambo ry'imana avuga ngo byose ni mu rukundo kugenda urira ngo nuko imana ibivuga yivuze iteze imana ari urukundo ivugira mu rukundo amen amen niyo mpamvu rero bene data nawe bashiki banjye niba twaje hano ni ukugira ngo duhure tujye tuza hano duhure n'imana mu ijambo ryayo ibihe biragiye kandi tugize reka barabivuga reka dusome hano gatoya ntange umwanya eglise nane uziyeri gutanga urusengero rw'itora ndavuga muri make hafi vous allez à l'église mugiye mu iteraniro pour adorer Dieu guhimbaza Imana vous allez à l'église pour rencontrer Dieu mujya mu iteraniro kugira ngo muhure n'Imana pour remercier Dieu kugira ngo mushime Imana et pour le louer kugira ngo muhimbaze amen amen yes nubwo none rero tujya mu itorero tujya mu rusengero tujya mu rusengero kugira ngo tubashe gukora ibyo ngibyo tumuhimbaze duhure nawe et pour l'adorer kandi tukamuhimbaza ini maison d'adoration inzu yo guhimbariza mu Imana maintenant amen amen c'est ça ce que nous voulons ibyo ni byo twifuza ini maison d'adoration inzu yo kwambariza ini maison d'adoration inzu yo kwambariza mu Imana amen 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 none rero turaneza yuko ni inzu iri mu yindi kuko ibi ngibi bishobora kuvaho tukavaho n'urusengero rw'Imana amen ushobora gusenyuka n'urusengero rw'Imana icyo twishami ariko iyo duhuriye hamwe aho ngaho niyo eglise
itore amen amen niyo mwabisha kujima ribongo muzani wa chanziki tatayo tuwawana tukwa kuwa nungo tulimu kuwa nungo kujia kutuhuile hamwe inuza izuba imvura nibichipe use tuhuile hamwe hayuko anafuka muzani wa chanziki inje isi niyo neno niyo jira ibili inje harimano no izu niyo ni chari niyo ni chari niyo debe yaani muzani wa chanziki amen amen nesa wishu dono na umu kura njiza et nous savons que l'église c'est l'esprit de Dieu kandi tuzi ko itorero ari umwuka w'Imana mu bantu c'est cela que fait l'église Dieu ni Dieu qui dit itorero alléluia yes amen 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 yo c'est bon OK mais nous avons aussi des endroits de rassemblement consacré. Ah non, quoi, Marizamo, Hérisbe. Ah, il y a tout un humour. Quand il y a tu as vu comme c'est une chose, à Chinikira, Mouen Data, Narcissi, Patrick, Narcissi. Nous sommes ici pour prier, pour consacrer cette maison ou cette église. Amen. Amen, amen. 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 Kuko amasengesho niyo aragize ibibazo byose. Amen, amen. Amen. OK. Non, non, dans ensemble pour Dieu a donné à notre précieux frère et cette assemblée cette très belle structure. Kandi Imana yahaye uyu mwene data ukundwa cyane iyi nzu imiterere yayo ukuntu imeze ukuntu igize bari mu buryo bwo gutaha kubyerekeye gutaha urusengero cyangwa se kukonsakra cyangwa guha umugisha konsakre kweza kwereza urwo rusengero c'est pourquoi nous sommes ici ce matin pour ce but. Niyo mpamvu turi aha ngaha muri iki gitondo kubw' iyo mpamvu natwe igihe cya buri kigeriye icyo gihe hari Jeffersonville none uyu munsi ni Nyamagabe pasiteri ariye arabyumva amen amen uyu munsi ni Nyamagabe kuko aya magambo n'abandi baravuga yego ariko ni amagambo areba nyir'ubwite cyane cyane amen amen areba nyir'ubwite abamushaka n'abagira gutera inyuma tumaze gusenga frere pasteur ni ukuvuga ngo ahangaha turimo turavuga bakonsakra bamereza urusengero Jeffersonville kwa Branham hanyuma noneho ahangaha baravuga ngo noneho hagomba ahantu tugomba guhurira tugasenga hanyuma aho hantu hakoherezwa uwiteka ngo nibyo byatuzanye ngo niyo ntego yacu byatuzanye uyu munsi mu gitondo noneho byari Jeffersonville uyu munsi ni Nyamagabe ibi dukora ni umwuka w'imana wabikoreye Jeffersonville n'ahandi n'ahandi uyu munsi ni Nyamagabe hanyuma noneho rero ngo nous sommes ici ce matin pour ce but pour que cela cela soit consacré pour être un endroit d'adoration pour le Seigneur notre Dieu. Amen. Ingoma ya kabiri ni igice cya karindwi cyo koswa n'ibindi bitambo icyubahiro cy'uwiteka cyuzura inzu murabyumva neza kongera frere kuko ntabwo mvugaho byinshi kuko ndashaka gutanga umwanya nuko Salomo amaze gusenga umuriro umanuka uva mu ijuru wotsa igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo icyubahiro cy'uwiteka cyuzura inzu abatambyi ntibabasha kwinjira mu nzu y'Uwiteka kuko icyubahiro cy'Uwiteka cyuzuye inzu y'Uwiteka amen abisirayeli bose babonye uko umuriro wamanutse icyubahiro cy'Uwiteka kikaba ku nzu
barunama bubika amaso hasi ku mabuye ashashwe bararamya bahimbaza Uwiteka bati Uwiteka ni mwiza imbabazi ze zihoraho iteka ryose maze umwami n'abantu bose batambira ibitambo imbere y'Uwiteka umwami Salomo atamba inka inzovu ebyiri n'ibihumbi bibiri n'intama agahumbi n'inzovu ebyiri amen amen ukomeza gusoma aho ngaho hose mwene data nubwo ngo aho ngaho basengaga bashinya imana icyubahiro kikamanuka ubwiza bw'imana muri urwo rusengero Amen, amen. Yaro sejero inzi niyo kujyaho barambira none abaturage baho barabizi. Nubwo ngo iyo bageze kuca bakuru batwa dasanzwe bari nibyo bagize gute bajya hanze bakareba hejuru y'inzu bakabona ingingi y'umuri ariko ntibazi ibyo ari byo bavuga ati cya kintu cyaje cya kintu cyaje nimwe nanone bazavuga ati cya kintu cyarabatwaye Aha rero muri iyo nzu boherejwe Uwiteka muri urwo rusengero ubwiza bw'Imana bwaramanukaga bakikubita hasi bakagira bagashima bakerekana n'imirimo bakoze bagashima mu mirimo cyangwa gushima mu magambo gusa mwene data ari mushiki wanjye mukozi w'Imana ugomba no gushima mu bikorwa banda komu madini kugira ngo vice project apana komu no wabo ugomba no gushima mu bikorwa amen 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 Yongere imyaka 15. Ndagirije. Yongere imyaka 15. Kubera iki mwere data? Kubera ntabwo yasengaga amasengero kuvuga ngo reka nifurahije. Reka zarongore. Reka zarongore. Reka abana banye. Reka ibinini. Ibintu yaganishaga ku bikorwa by'umurimo w'Imana. Yagombaga kurangiza. Haleluya. Amen. Nuko ngo none rero Imana imwongerera iyo myaka kuko yabutsengaga amasengesho yerekanye n'ibyo bikorwa byiza muri make rero bene data nabo bashiki banjye nubwo ngo mukurahiza kugira ngo dusenge ntugire ngo iki gikorwa wasanye ibi kwita kugira ngo uti Imana ni nziza yego itusezeranya kuzabana natwe mu buzima bwa none n'ubuzaza ntabwo uzazira amaho kubera ubungubu ntabwo ushobora kuviramo aho amen amen ibyo bikorwa byawe nibyo Imana igenda ikuzamuramo ikuzamura ubaruza aravuga ati ni nka patari y'umukorera neza ukajya gutya ukamushimisha ibyo akubwiye byose byose ati ntabwo kureka arakuzamura bizakugereza ku manota cyangwa kwiruka nanjye kandi nkoreye niko nabigenewe abo mfurere Amen, amen. Nubwo ngo none rero Imana irakongera kandi izakongerera kandi mu gihe cyose werekanye yuko ihaye umwanya wa mbere kandi uhangayikishijwe n'umurimo wayo mu buryo butari umwe Imana ibaha umugisha